Gitondo cyiza mwebwe mwahisemo gukanda subscribe kuri Hot News, ikinyamakuru cya mbere kibagezaho amakuru akunzwe, amakuru yizewe mu ikipe mukunda ariyo Rayon Sport, ikipe y'Abanyarwanda, ikipe yaciye impaka kuri Rayon Day. Ibyo ndaza kubivuga kuko match zombi narazirebye, haba match ya kipe ya za Shyorongi, haba match ya Rayon Sport, izo match zombi narazirebye. Muri stade imwe yari itatse ubururu n'umweru, indi stade yari yambaye ubusa buri buri, yari yambaye ubusa nyabusa. Byose turi buze kugenda tubitotora. Rayon Sport ni ikipe ikunzwe, ni ikipe iruta izindi hano mu Rwanda, ntawayigereranyaho. Abareyo ni benshi koko, ntawe uteze kubahiga, anariyo mpamvu uwo bita Tade nawe ntawe uteze kumuhiga muri iyi manda ye. Tade ngo yiteguye gukora byinshi, abareyo bakaniye bamujyamyeho bitewe n'uburyo Tade yatambukanye umuco kuri Rayon Day. Nubwo amanota atabonetse, ariko ikibazo kiri muri Rayon Sport gishobora gutuma n'ayo manota ataboneka ni ikibazo cy'amafaranga. Ifaranga ryo ryaraguye, ifaranga ryaramenetse, my brother and my sisters. Ifaranga ryabonetse muri Murera, mu gihe bamwe bari bamuteze iminsi bazi ko bitari bukunde, ifaranga rirabonetse muri Rayon Sport. Iri ni ifaranga riragwiriranye, iyo si inkuru. Icyo kiri muri Rayon Sport cy'umwataka mwarakibonye, Shadarake Binga Belo, sinzi uko byamugendekeye, nibatsindira mu Nzove simbizi, ariko ku makuru nkura kwa Tade, ku makuru nkura ku bamuba hafi, ku makuru nkura muri Rayon Sport, kuri source yanjye nihariye none ituruka ku isoko, Rayon Sport irimo iraganiriza umwataka international, umwataka international. Bimeze bite? Uwo mwataka ninde? Byifashe bite? Bamwe mu bayobozi b'ikipe ya Rayon Sport, bamwe mu bayobozi b'ikipe ya Rayon Sport, muri iki kiganiro turi buze kubarunguruka, mumfashe munyemerere muze kucyumva kino kiganiro cyose, kuko ni ikiganiro cyengetse, my brother. Kino kiganiro kirengetse. Nazanye operasiyo yitwa ngo ntazarenga hari nawe, ngo yabakorewe operasiyo yitwa ngo burakeye bababone, burakeye ngo bagire ute? Bababone. Iyo ni operasiyo ikomeye cyane. Ndibuze kugukubita liste y'abasaza cyangwa se y'abakire b'abakapo batanu muri Rayon Sport, ariko baca inyuma Rayon Sport bagatanga amafaranga muri APR. Ndibuze kugukubita iyo liste, ndibuze kugukubita ako kaliste. Ntabwo ari abo mutekereje, ariko ni bamwe bakabaye bafasha Rayon Sport ku rwego rwo hejuru. Iyo liste nayo muyitegure. Si ibyo gusa kandi, niki kigiye gukorwa nyuma y'uko ikipe ya Young African yeretse Rayon Sport aho igomba gukosora? Birakorwa nande, ryari, imbere ya ryari, cyangwa se nyuma ya ryari? Ese uwakoroganye na Rayon Sport ni ngombwa ko aza muri Rayon Sport nona? Ku bwa Adiri, uwo mugabo yavuzweho ruswa. Ku bw'umutoza Robertinho, avugwaho ruswa. None no ku bwa Afami ya Rotifi azavugeho ruswa? Ibyo byose nabyo turi bugende tugira ute? Tubinonosora gake gake. Munyemere rero manze mbabwire ko waba wifuza gutunga YouTube channel iri monetize ku giciro ng'icy'umuneke, nta handi wabariza uretse kuri 0733958508, ubundi ukabona YouTube ihemba neza ku giciro gitoya ng'icy'umuneke. Aho ngaho yubajije ibintu byose bigenda ari ruzungu. Twikomereze rero. Iyi Murera mureba izazica koko se? Kugira ngo Murera yice amakipe, tugiye kuva mu byo gutangaza, tugiye kuva mu byo gushimisha abareyo, ahubwo tubanze twibwize ukuri. Iyi Rayon Sport irabura iki kugira ngo igere kure hashoboka? Rayon Sport yahashe neza ku bushobozi bwayo. Rayon Sport yagerageje imbaraga zose zishoboka. Amakuru aturuka ku isoko niyo ngiye kukwicazaho, nicyo tugiye guheraho, ubundi tugende ku mukinnyi kubera ko ari gushakwa, turunguruke bamwe mu bayobozi b'ikipe ya Rayon Sport, nsoreze kuri liste ya bamwe mu bakapo muri Rayon Sport batanga ibiceri mu ikipe ya Nyamukandagira mu kibuga. Twagiye rero. Rayon Sport kugira ngo yice amakipe igomba gukosora kino ku ikubitiro. Azizi Basane Kuranya si umukinnyi mubi, Rushema Chris si umukinnyi mubi, Adama Bagayogo si umukinnyi mubi, Idirisa Koyate ntago mwemera. Hakimara kuza Paveri Nzira, Idirisa Koyate agomba kuva mu izamu. Ariko se Shadarake Binga Belo nawe ntumwemera? Abawinga muri Rayon Sport bari unuseless, ntacyo gukora bafite. Sisiteme ya Afami ya Rotifi ya 3-5-2 ni sisiteme itagakoreshejwe muri Rayon Sport, kuko urafata ibyo abana bamaze imyaka 20 bakora ushake kubihindura mu kwezi kumwe. Niyo ugiye guhindura ikintu, my brother, ntabwo ugihindura mu kwezi kumwe, ugenda ucengezamo ka kantu kawe, ucengezamo abantu bakazarangira bisanze muri sisiteme yawe, kuko wabonye ko uzi kuyikinisha, ubona yuko abo mugiye gukinana nabo bayizi, ariko ntabwo ubyuka mu gitondo ngo uhindure sisiteme yose wari warubatse. Iteka iyo uyihinduye bigutwara umwanya munini, igihe kinini. Ntabwo ibyo ngibyo wabikora mu mwaka umwe wasinye Afami ya Rotifi, ntabwo bikunda. Iyo sisiteme yawe ni ya sisiteme iri buje mu makipe yoroshe, ayo makipe yatsinda andi makipe akomeye bakatangira kukwita umutoza w'igitangaza, nawe ukibwira, ukikora mu mitano, ukabwira abatanazi kuri igitangaza. Ntitaye, hindura iyo mikorere cyangwa uhindure ikipe. Ibintu ni bibiri, urava muri Rayon Sport cyangwa yo ikuvemo. Icyo ni icya mbere. Kabiri, urahindura ibyo bisisiteme byawe urimo urakina muri Rayon Sport cyangwa Rayon yo iguhindure. Nuko gahunda zimeze. Nta mikino ku ikipe y'Abanyarwanda, ntago waza kuyitoba bicaye bareba, ntago waza kuyitoba bakanuye bareba, barebera gusa, ntago bikunda. Aya makuru mvuga ndabizi mwese nibyo mushaka, reka mbivuge rero. Igihanga cya mbere muri Rayon Sport ni umutoza. Ikibazo cya mbere muri Rayon Sport ni umutoza, niwe nsinzwe y'ibitego 3. Urabona ukuntu bakaga umupira umukinnyi muri stade ukabura aho abakinnyi ba Rayon Sport bari, kuko aho bakabaye bahagaze hari icyuho. Barakwaka umupira bagasigarana n'umudefanse, bamwerimina bagashira mu izamu, abana bazi umupira kuriya. None ibyo sisiteme byawe nutabikemura ngo ubikosore, utegereje kuzabikosora wakuwemo na Singida. None se abayobozi b'ikipe ya Rayon Sport bo bategereje kuzagukura muri Rayon wabakuye mu matsinda, wabakuye ku gikombe? Hindura sisiteme, uri umutoza w'umuhanga uzi gutoza sisiteme nyinshi, wigora abareyo. Abareyo niba barakwishimiye umunsi usinya amasezerano. Gute Afami ya Rotifi ugiye kubangamira ibyishimo by'abareyo? Umutoza muri Rayon agomba kugira ute? Guhindura sisiteme ziwe, cyangwa se Rayon Sport. igahindura umutoza. Ni kimwe muri ibyo. Namwe munyandikire muri comment uko mubyumva. Rayon Sport irahindura umutoza cyangwa umutoza ahindure, oya, umutoza arahindura système cyangwa Rayon Sport ihindura umutoza? Ko umutoza ntabwo yahindura Rayon Sport ngo bikunde. Ubwo Rayon Sport yo igomba guhindura iki? Umutoza. Twagiye rero, ubwitabire bw'abafana kuri Rayon Day, nanze kubuvugaho hataraba ubwitabire bw'abafana kuri munsi ngo w'igitinyiro. Umunsi w'igitinyiro ngo abafana benshi b'ikipe ya APR bakimara kumva ko baguriwe ngo amatike 4000, bakumva ngo ko bashobora kwinjirira ubuntu. Ni amakuru nkura ku mihanda, nani na comment nyinshi zakomeje kugenda zandikwa n'abafana ba Rayon, ati batinye kuza muri stade kugira ngo badataha babafunga. Shaka akantu ko gufunga muri APR nako ndibuze kukavugaho. Kuba Jangwani yarafunzwe ni kimwe mu bisobanuro by'uko stade itigeze ibonekamo umufana. Impamvu ni iyihe? Abo mwashatse ngo bakore mobilisation ntabwo bafite umunwa, ntabwo bakoze umunwa ngo wa Jangwanovic. Niyo mpamvu kugeza nonaha, iyi saha y'uyu munsi, umunota nguyu, uyu munsi wa none, ibibazo bigize ute? Bikomeye. Ibibazo bigize ute? Bikomeye. Ibintu birakomeye, ibintu ni ibibazo byanze guhinduka, byanze gukosoka. APR ibintu birakomeye. Reka twigarukire muri Murera. Murera yabonye umufana, nyuma y'umufana yinjiza amafaranga. Burya iyo mukoreye miliyoni zisaga 150 z'amafaranga y'u Rwanda, ayo ni amafaranga menshi. APR mugire butangaza hafi miliyoni 5 cyangwa zaba nyinshi zikaba 12. Urumva ni ikintu gikomeye Rayon Sport iba yakoze. Ayo ni amafaranga agomba kuza gufasha Rayon Sport, haba mu gukemura utubazo ndetse no kwishura bimwe ndetse no kurokirita umukinnyi. Tade abamuri hafi, source imuri hafi kurusha imyambaro yambara, yambwiye ngo Tade yavuye yari atishimiye uburyo abataka bari gutozwa muri Rayon Sport, uburyo bakinishijwe, ahitamo kwishakira umwataka ugomba kumanuka muri Murera wa mbere, ahitamo no gutekereza kwandikira Afamia Lotfi ngo ahindure imikorere cyangwa bo bamuhindure bamukubite amezi 3 atahe. Bamukubite amezi 3 asohoke muri Rayon Sport. Uwo ninde? Ni Afamia Lotfi. Tade ngo ntiyigeze yishima habe na gato, ntiyigeze anyugwa. Tade ngo yarababaye, arababara, arababara, yumvaga kuri manda yiwe ntawe uzigera amutsinda kuri Rayon Day. Ariko ikindi ntabwo ari wo mwanya wo kubabara, kuko Yanga cyari igipimo cyiza cyo kureberaho Rayon Sport. Cyari igipimo cyiza cyo kureba ngo Rayon Sport irabikora ute, Rayon Sport irabigenza ute. Icyo nicyo cyari igipimo cyiza cya Murera. Uyu munsi wa none rero Rayon Sport ikimara kwirunguruka ikibwiza ukuri, ibyo byatumye itangira gutekereza gusubira ku isoko. Nuko nguko gahunda zimeze muri Murera. Turunguruke aba bamwe mu bakapu ba Rayon Sport. Niba Paul Muvunyi, timu Paul Muvunyi, niyo mvugaho cyane kuko Paul Muvunyi ntawe nabonye muri stade. Hari umugabo muremure wari uri hepfo uri kure wagira ngo niwe, ariko si Paul Muvunyi. Niba Paul Muvunyi ashobora kwirengagiza igikorwa gikomeye nka kiriya cya Rayon Sport, ashobora gukwepa igikorwa gikomeye nka kiriya cya Rayon Sport, Ntahaboneke mu gihe tutarumva niba yarahabonetse mu buryo bumwe cyangwa se ubundi. Rwose twaba twarakubonye, twaba twarakurungurutse pe. Ariko niba hari impamvu zumvikana wahaye ubuyobozi bwa Rayon Sport, ibyo byo birumvikana, ni uko gahunda zimeze, ni uko gahunda zimeze. Abariyo rero narengeye kubakubitiraho lisite, ariko nimuza kuyinsaba ndayibahereza mu kindi kiganiro. Murakoze mwebwe munyandikire ngo muyinsabe. Ese uyu munsi mbagerere mu Nzove, mbarebere uburyo Pavelh Ndzila araba ameze mu izamu? Ibyo byose turi buze kugenda tubiganira tunabicacambuwe. Murakoze cyane.